Tutu. Tutu. Oui. Uri he ngo managura inkweto? Karame mabuja. Managura inkweto ngiye mu mucyo. Sudani yagiye he? Sudani. Sudani ndahuze ari hano uvuga ngo agiye kuba ari mu cyumba cye ariko niba gihari ntabwo mbizi. Managura izo nkweto basi nigiye mu mujyi gira vuba ndagiye. Ndabyumva mabuja, ndabyumva n'ukuri guhita mbikora. Ariko se reka urwenya rwawe ndagiye ndihuse kumanuka ibyo ngiye gushaka mu mujyi. Gira vuba rero. Yego nabyumvishe mabuja n'ukuri ndahita mbikora pe. Sawa. Nta kibazo. Gira vuba. Ndamanutse ndagiye gira vuba ndagiye. Yego mabuja nabyumvishe n'ukuri ndahita mbikora pe. Ndahita mbikora n'ukuri kw'Imana ndahita mbisoza. Oui. Ni karibu. Mwana we Meste sashimi. Gawe duherukana kera twari tuburanyeho pe. Makuru ni meza. Ariko yasashimwe. None se amakuru ya Nana? Nana Seiden tuyobeye pe. Numvishe ngo yashatse umugabo wa hafi ya nawe. Mugabo wo hafi ya nawe pe. Ndumvaga ngo n'umugabo utwara ngo amata ku igare da. Utwara amata ku igare umwana w'uri yasha. Byaratubabaje. Kiba Ko nari nje kureba Nana kumbwiye ayo makuru ko njye ntabyo nari nzi bimeze bite. Ukuntu yari inshuti yanjye none akaba yaragiye atambwiye. Kugira amagambo. Uyu mushyitsi yaraje ku Ngwino hano. Nzakwice. Umushyitsi kumwaka ariko bivuze kubuza ubugabo. Ari, tamuga ikoti. Cha. Twandangare kuri baye kari mu nzu kari. Kere kozi kiba gifite amagambo. Amakuru Maurice. Ni meza abantu. Komera. Bani barakomeye. Turakomeye. Aricara n'ukundi amakuru. Bani barakomeye. None se amakuru ya Nana ko nari nje kureba Nana amakuru yiwe. Nana harakomeye. Ari hese ko namushakaga. Ukuntu yari inshuti yanjye akaba yaragiye atambwiye koko Nana. Ubuse nanjye tubana ko atabimbwiye hari ni wowe yari kubwira. Yagiye atakubwiye nawe. Uzi ubu nkakubwira ko namubuze. None se kuki Nana yagiye atambwiye? Nari nakubwiye ko nanjye atambwiye cyakora musaza we niwe ubizi kuko nanjye barabibishe. Buriya we na musaza we babiziranyeho. Ukiza ngo bazibona nari kandi ntabwo bazari pe. Ahubwo se wenda naguhamagara kugira amatuye. Kandi mama nanambwiye ko ari wowe uzi amakuru ye. Bari sizina bari kumbwira kwisi. Ngiye gutura iki gihe nabihirukira. Hashize igihe. Ndirgira mubonye, amubwiye ko namubonye umunsi ntabwo nzatuye ambwira ko niba ngo yaranditse n'ubwo byita kwishingira arishingiye yarashatse. Ibyo ntabwo bivuze kubijyamo cyane. Ntabwo waba
akaba yaragiye akubwiye ukaba utaragiye no kumureba amasaha atuye. none se iyo ari umuvandimwe akubwira ngo yarashatse wamubwira ati ibintu ari kujyamo agiye kwitera umuntu size abakobwa b'iki bintu basigaye batekereza uko nabikubwira mupe ntajye amakuru ntabwo nyafite ahubwo mama wanjye kwirwa yabitekerezaho ngahafashe iminsi y'amasengesho ibiki biriya ni ibyo niba byarabaye ubwo simbizi ubwo tudutegereze wenda tuzabona baje kutubwira aho baba ntawamenya wowe ahubwo nakomeza ahamagara nawe ukatubonekera nibuze ukamenya ahantu atuye ndabasha bose byaba ari byo byiza bakazamuvugisha aba ari byo byiza ariko hari akantu usizemo uravuze ngo yarishingiye wabwiye n'iki ko yishimiye impamvu ngiye twarahuye yambwira ko yashatse nagize ngo ibyo gutebya none ko yabikubwiye ngo yarashatse ko utaje ngo ubimbwire buri munsi mpora ndi gusenga ibi biyanjye ndi kugira ngo ndebe ko nazamenya aho umwana wanjye ari akakubwira ngo yarashatse ntunamubaza aho yashakiye ariko muhangi sibyo calm down tuza sibyo niba dusenga imana ntizi ibyo turi guca rero n'igisubizo twari kubera kuko witeka rero ariko ukuntu igisa cy'umwana kijyana ku buryo waza ukambwira ayo magambo mpora ndi gusenga buri munsi wenda ngo imana inyerekeze ahantu ari rero wanjye tuza bisabunda kandi sawa ikigaragara cyo ubwiza uko bari bamamagaye neza uzi ko umwana wanjye ari reka ziritabe telefone birumvikana burya akazi k'umuntu kubera ko kaba kamutunze none wese reka amagambo make y'ibikorwa yoroshe nawe utazaza nawe ngo bavuze ngo ni pirate mukajya kumwindurira gusa ari hafi kuza nawe nawe umbwire reka nze ngwereke n'akantu uretse wari hegeze ari hafi kuza pe namuhamagaye kuko tumeze kuvugana yari ari kuri moto shaka ko uriya muntu tumukuramo ubwo arijijishije kandi yaragiye kuduha ubusobanuro bw'ahantu umuntu ari cyangwa kuko yagiye. none se we ntubibonye nturebye ibyo nkoze ni ikibazo. oya mwemuretse gato urugendo rwabaye rurerure ndamwizeye cyane nta muntu ujya umenyera mu kazi kanjye birumvikana akazi ni akazi agira mu perezida wawe n'ibintu dusize mu biganza bosi wawe ni aya ngaya bose biramutanga